Amaye nka data. Uraseka kwisira? Mbega kwisi we? Karame karame. Kwatanyira kujyayo. Ndeka nazengurutse umujyi wose nabuzana ngo nagurira ibintu bya okaziyo. Urabeshya. Igihe wahere mu mujyi wa Kigali. Reka nze nkurangire. Ndangira. Reba Kirura City Market. Ntabwo uri buhamenye. Reba inyuma yawe. Reba ara mu maferuje. Reba ara ku station de santere. Egera imbere gatoya. Reba mu kuboko kwawe kw'ibumoso. Hariya urahasanga ibikoresho harimo matera, intebe, ibitanda ndetse n'utubati. Gakwisi rero nizere ko urahamenya. Ndahamenya. Reka nkwereke icyaba cyiza. Reka nguhe nimero z'abacuruzi baho. Zime kugira ngo zimfashe. Umucuruzi wa mbere ndaguha nimero ze. Gakwisi umuvugishe. Ni 078 8 8 5 80 80. Kandi Gakwisi rero nusanga izo nimero zitariho ngiye kuguha izindi z'umucuruzi nizeye. Ni 078 32 91 470. Gakwisi rero ngereka ngende turaza gusubira. Uramfashije cyane. Harya sinakubwiye ko wa muhungu wanjye agiye gushyingirwa. Kagira inkuru. Rwose imyiteguro tuyigeze kure. Ni kuwa gatandatu w'ikindi. No rino mpamvu uri kujya guhaha. Nibyo bikoresho nari ngiye kugura ni nabyo naburaga. Gakwisi rero gerayo ubwo ngewe nanjye ubwo urakoze tuzasubira. Urakoze cyane. Nimba mushaka ko tubamamariza muze mutuge nka Nkomeza TV tubamamarize bigende vuba.